Ndagushimiye wamaze gukora subscribe kuri BMOG Official. Ndagushimiye nawe uri kureba video ariko utarakora subscribe, yikore kugira ngo BMOG Official ikomeze kuzamuka. Nk'uko bisanzwe, nitwa Claude, ninjye tugiye kubana mu kiganiro cy'uyu munsi. Muri iki kiganiro turareba uburyo ushobora gushyira mu mashini amagi y'imbata, ay'inkoko n'ay'inkware yose icyarimwe, ukayakurikirana kugeza avutse. Impamvu tugiye kubikorera ikiganiro cyabyo cyihariye ni uko hari igihe uba woroye cyangwa wifuza korora imbata cyangwa inkware, maze ukabura amakuru ahagije yo kugira ngo umenye uburyo wayashyira mu mashini ndetse akavuka ukayakurikirana. Mbahaye ikaze, reka nze dukomeze, ntimujye kure. Mu gutangira, reka tubibutse ko twamaze kwiga gukora imashini, ndetse twize n'uburyo washyiramo amagi ukayakurikirana kugeza avutse, ariko twibanze ku magi y'inkoko. Reka turebe igihe harimo ay'imbata ndetse n'ay'inkware. Icyo ugomba kumenya hano ni uko amagi y'inkware aba afite ubudahangarwa buke ugereranyije n'ay'inkoko, ay'inkoko nayo akagira ubudahangarwa buke ugereranyije n'ay'imbata. Dore uko imirimo yo guturaga ubu bwoko bw'amagi uko ari butatu igenda. Nk'uko twabivuze ku magi y'inkoko, ugomba kuyahindura gatatu ku munsi, ubwo ni ukuvuga buri masaha 8. Ibi kugira ngo bikorwe neza, ugomba gushyira ibimenyetso kuri buri gi kugira ngo umenye uruhande wahinduye. Ugomba kandi gukurikirana ubushyuhe, ukamenya neza ko buri hagati ya 36.5 na 37.5 dogere Celsius. Ugomba kandi kugenzura ubuhehere, ukamenya neza ko buri hagati ya 55% ndetse na 65%. Ibi ni mu minsi 18 ya mbere. Mu minsi 3 ya nyuma, ubwo ni ukuvuga kuva ku munsi wa 18 kugera kwa 21, uhagarika guhindura amagi. Uzamura igipimo cy'ubuhehere ukakigeza kuri 70 ndetse na 80%. Hano ubushyuhe nta kibazo, uburekeye kuri 36.5 ndetse na 37.5. Tugendeye ku masomo twize ajyanye no guturaga amagi y'inkoko, reka turebe ku magi y'inkware. Icyo tugomba kumenya hano ni uko amagi y'inkware avukira iminsi 18. Hano mu minsi 15 ya mbere uhindura amagi nk'uko bigenwe, ubwo ni gatatu ku munsi. Igipimo cy'ubushyuhe n'ubundi kigomba kuguma hagati ya 36.5 na 37.5 dogere Celsius, n'ubuhehere buguma hahandi kuri 55% ndetse na 65%. Birumvikana ko gusuzuma ko amagi arimo kwiremamo imishwi bigomba gukorwa guhera mu minsi 5, ukongera hashize iminsi 10. Ibi byose ni mu minsi 15 ya mbere kuri ubu bwoko bw'amagi y'inkware. Noneho mu minsi 3 ya nyuma, ni ukuva ku munsi wa 15 kugeza ku munsi wa 18, uhagarika guhindura amagi, ubushyuhe uburekera kuri 36 ndetse na 37 dogere Celsius. Noneho ubuhehere nabwo burazamuka bukagera kuri 70 ndetse na 80% nk'uko bigenda no ku nkoko. Reka turebe ku magi y'imbata. Amagi y'imbata tugomba kumenya ko avukira iminsi 28. Ibi birasobanura ko azava mu mashini nyuma y'ay'inkoko. Kuri aya magi y'imbata, mu minsi 25 ya mbere ugomba kujya uhindura amagi buri munsi inshuro eshatu. Igipimo cy'ubushyuhe kiguma hagati ya 36.5 ndetse na 37.5. Ubuhehere buguma hagati ya 55% ndetse na 65%. Iyo bigeze ku munsi wa 26, Kugeza ku wa 28 uhagarika guhindura amagi, uzamura uhehere ukabugeza kuri 70 ndetse na 80%. Ubushyuhe bwo ubishatse waburekera hahandi twavuze haruguru kuri 36 ndetse na 37, cyangwa 36.5 ndetse na 37.5, nta ngaruka bigira ku magi. Ugomba kuzirikana ko usuzuma amagi ageze ku munsi wa 14 kugira ngo urebe ko imishwi irimo kwiremamo, nk'uko twabivuze muri videwo ibanziriza iyi ngiyi. Mu minsi 3 ya nyuma hagarika guhindura amagi, zamura uhehere ubugeze kuri 70 ndetse na 80%. Ubushyuhe bwo nta kibazo, bugumishe uko bisanzwe, hanyuma utegereze ko amagi avuka ku munsi wa 28. Reka dufate umwanzuro ku byo tumaze kuganiraho muri iyi videwo. Mu mashini imwe ushobora gushyiramo ubu bwoko bw'amagi uko ari butatu, maze ukayakurikirana ugendeye ku gihe agenda avukira. Ubwo ni ukuvuga ko yose yagiriye rimwe mu mashini, mu minsi 18 ay'inkware yavuka akavamo, hagasigaramo ay'inkoko ndetse n'ay'imbata. Ku munsi wa 21 ay'inkoko yavamo, hagasigaramo ay'imbata gusa. Ku munsi wa 28 ay'imbata nayo yavamo, ubwo igikorwa kikaba kirarangiye. Dore inama y'umwigisha: nk'uko nabibabwiye, ubu bwoko bw'amagi ntabwo bunganya ubudahangarwa. Niyo mpamvu ibyiza ari uko washyira ubwoko bumwe bw'amagi mu mashini, urugero hakajyamo ay'inkoko gusa, cyangwa hakajyamo ay'imbata gusa, cyangwa hakajyamo ay'inkware gusa. Haba hari ubushobozi bwisumbuyeho, umuntu akaba yagira imashini irenze imwe, buri yose yaragenewe amagi runaka, byaba byiza kurushaho. Bakunzi ba BMOG Official, ikiganiro cy'uyu munsi tugishoreje aha, tubararikira kuzakurikirana ibiganiro by'ubutaha. Kugira ngo ibi bigerweho, kora subscribe, ukande like kandi ukore share ku nshuti zawe. Duhe ibitekerezo muri comment section. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri nimero za telefoni ziri kuri screen uri kureberaho iyi videwo. Videwo zacu ni akagaruka. Imvura y'umugisha niyuhire ibyanyu. Ciao ciao, hasta la vista.